Umuntu uwo ari we wese yo muri fight y'amagambo agufata ahakubabaza. Kandi buri muntu wese iyo umweretse weakness yawe, ko nakuvugira umugabo cyangwa Bavuze ibintu byose byo muri famille zabo, ukuntu baroganye, ukuntu bamwe bafunzwe bakagenda bapfira muri gereza, byose barabivuze. Thank you. Umuntu iyo atangiye kukwereka ko umuntu iyo atangiye kugufata ahakubabaza, bituma nawe wirekura. So bamufashe ku mwana n'umugabo, arirekura, baza batubwira famille yose, gereza barayitubwira, iva kuri gereza ivaho. None ubu tugeze kuri sujet y'ikibazo. Ese Konzi, reka nkubaze, nimba wumva ushaka umutware ukumara ibyo bibazo n'uwo mushiha? Hey, hano muri comment barimo barazana ibintu bijyanye na uyu muntu ati Congress we wise abana ba Gigi n'umugabo we Interahamwe. Ntusome iyo comment, iyo comment ntuyisome, iyo comment ntuyisome. Ndabona mutangiye kujya kure cyane, sibyo? Kejo, Kejo. Comment ivuga gute, Kasu? Ni comment y'umuntu wazanye ibintu by'ingengabitekerezo. Eh, wowe yarasaza, wajya uhita uba block. Ndumva narabibonye, ndavuga nti no. Awe. Uyu mwaka nta nubwo iri muri eshanu za mbere. Eh, niko mbibona. Urakoze cyane. Witwa nde harya? Wewe Damascene mu karere. Haki, hari umuntu uvuze ngo uri umupfubuzi. Arimo arandika. Haki wa kirara. Ibintu arimo buriya. Yanze kuvuga nkamugenga. Napfubuye nyina se. Eh. Yewe, ntabwo byoroshye. Damuru, damuru, mutapinge, mutapinge guys. Uretse kubeshyera abantu, umuntu uvuze ngo ndi umupfubuzi ni uwuhe? Basasama numbaze nanjye da. None se ko amatwi usigaye uyasiga inyuma? Ka Karongi ariko. Kuko ibiraha nawe biba ikibazo. Deodora ariko si deodora yewe, papa, ni ibintu byose abantu bapipiriza bigenda biba bisa. Hey, Imana niyo nkuru. Okay. Hari Infinity. Ikacuruza online no muri nabuze abakiriya. Hari Invicto. Iyi ngiyi irahumura. Hari S5. Hari Nitro Black. Izo muri gisi zashizemo. Kandi zahumuraga neza. Kandi nigurishirize sha. Ubundi ndi gukora iki? Ariko we, hari akandi kantu nshaka kubereka. Hari akantu nanjye nimara gukira kera nzajya nkikoresha. Kano kantu batera mu myenda, mu marido, ko muri sansi, Imana karahumura. Barumva ngiye kuyanyipirizamo hano mu nzu no muri butiki. Umva hafi ya Riyo neza, urabona ariya hantu iri, urambuka uhita ubona etaje yanditseho Smart House. Ubu hagize umuntu sinayipingira umukobwa akaba queen, eh? Sinayipingema. Nkotanyi snipe. Oh my God, amurushije Kanesha. Oh, abaye queen. Wow, icyo bita snipe Emma. Ko bamusinayipinze se byarangiye ariko. My new video and liked and comment, please, guys, to push it out. How old are you? I'm 20. Mundebe. Umunsi ari wowe uhora urwaye, barabizi yuko uhora urwara umutwe udakira, barabizi ko urwaye uburwayi buhora butuma urya imiti, barabizi, barabizi. Muri 10, guys, only 10 people. Oh my God. Nta muntu uri buzamuka hano ata. Kera kuri live yawe najyaga mbagirira imigisha, ba bantu bafatikaga bagiye. Ingoma zahinduye imirishyo. Ama ko ngusize ahantu byakaze ugeze hano. Buriya wakabi buriya nzamubaga mureke. Wakabi arakubaga. Hariya hantu hatorotse ute koko? Arambaze mwana, arambaze sha, aramfata ngira umupfubuzi mwana. Wari uri kwande. 5 dutapinge 5 byuzure. Niki welcome, murahita mumanuka. Baza Gisenyi ryari? Ntabwo mbimani ni kuwa mbere. Sawa. Pesirigida bagwa mu Arakoze cyane. 20 ugaruka ujya kuri 40, sibyo? Kugira ngo impamvu nanze gukomereza kuri 30, 30 murarambirwa, mwamara kurambirwa ugasanga muri rero of retired. Ati muze kugera no mu ikipe. Hello Annette, how are you? PFC Barcelona.